Ino TV. Niyo mwitonze mukambyiga nk'ubu ngubu muri kubona ndi bwisanzurire. Yabahaye ijambo murakabya. Ndakubaza, aha ni iwanyu? Mundeke mwaramwigira. Aha ni iwanyu. Aha ni iwawe? Ayo uri ni iwanyu wowe ahangaha. Aha ndi ni Wowe iwacu. waguze intebe Ninde ahangaha. wakubyize? Nicaye kuyibona. Ninde wakubyize? Waguze ninde? Ninde wakubyize? Wowe waguze Ninde intebe ahangaha. wakubyize? Naba yicaye. Muri make. Naba yicayeho. Ndakubaza bande? Naba yicayeho. Iyi ntebe Mukantwari yayizanye ahangaha. Mwe bande? Mwe muyicayeho munazi. Urimo sitani, urimo sitani. Tunazigize ute? Munazifite. Dore ikintu nakubwira. Turazifite. Nta muntu wakubwira. Turi kuganira. None se uyu ni umutwe? Uyu ni umutwe. Wajya upfa intebe y'igare. Intebe y'igare si imeze uku nguku. Oya, ni za ntebe bita coracora, uzizi? Nazo zo twamenye. Intebe z'abamotari zabaye. Coracora. Ndayimenye mirebeye. Bameze nyine. Mirebeye ahangaha. Mwana, mujye mureka tuvugishe ukuri. Nta kuntu umuntu aba agomba kuza kubaza undi namba ahangaha bavoma. Uri kumva? Kuko ntabwo ibyo ngibyo biba bimureba, buri muntu afite urugo rwe Yikora ahangaha. ibyo. None se wowe iwanyu mwaburaye arabizi. Yegora ariko bayo twavomye gute? Wowe utaje wowe. Yegora ataje yose. Utaje fuza arabizi, utaje fuza yabibonye. Cyangwa ko bagutonze baguhengetse twari turi kumwe bagutonze. Hindukira mwana. Wamugani w'uyu musaza waje uvomye wewe. Uyu musaza yaje avoma. Yaje avomye. Wa musaza we waje avoma. Ndakubaza, waje uvomye? Ariko njye reka mbanze mbabaze. Ino ntebe Komera nshuti nta nyirayo n'umwe. Nyirayo n'uba ugiye kwicara hagati higama higama. Dakaraka. Muhigame se ntabwo mubona. Reka nkubwire. Reka reka. Ibyo ntabwo byari birimo rwose. Ese ubundi ko nari nicaye Ubundi hasi hano harimo wavomye wewe wanyweye amazi. Byose bibaho. Umwamikazi nyine yamaze umwanya. Iyo umwami. Okay, reka twongere dusubire kuri iki kibazo. Uretse manze mbabwire. Nanjye rata mucece. Uretse manze mbabwire. Njye nimumbabarire mumbwire ukuntu umuntu atubaza nimba yavomye yatuguriye amabido, icyo ni ikibazo cya mbere. Ntiyaduhaye amafaranga yo kuvoma. Yaduhaye kuvoma. Nayo yaduhaye. Turi mu gihe cy'impeshyi hari cyangwa turi mu gihe Turi cy'itumba? mu itumba. Turi mu itumba. Akandi kabazo, turya iwanyu? Turya iwanyu. Mu buhaha duhahiramo. Oya, turi mu rugagi. Abantu se nyine. Wapi, turibwa n'abantu, turibwa n'abantu. Mu magambo make ushatse kuvuga ko iwanyu murya abantu. Eh, barya abantu. Barabarya barabarya. Muzehe mba namwumvise. Niyo mpamvu wahoze unyura kera kugira ngo tukunyura. Mureke mbabwire, cishe bugufi. We muce bugufi, muce bugufi. Cishe bugufi. Bacishe bugufi. Bande baracisha. Uciye. Bande baracisha. Uciye. Turaca bugufi kabiri. Ciye bugufi. Wowe muzehe, Umuzehe. Muzehe ni so- urashaje. Ni so wa se. Aha nawe ucisha, aho nawe ucisha. Muzehe urashaje. Muzehe wowe urashaje imyaka. Wa musaza. Urimo urapfa, urimo urapfa. Ureka kwanduranya, reka gukwandura. Ni mu nyubako y'inzu y'ibitabo. Akazuba ka nyuma kagiye kukurenga. Inzu y'ibitabo se ntabwo muzehe wagira ngo nawe. Ibitabo we. None se hari inyamakaramu? Eh? Hari inzu y'amakaramu? Eh. Hari inzu y'ibitabo, inzu y'amakaramu ishobora kuba ihari. Ubwo ntiyagondera hasi. Yenda inzu y'ibitabo. None hari inzu y'amabido, none hari inzu y'amabido kuko yatubajije ibintu byerekeranye no kuvoma. Ibyo kuvoma. Ka kandi gatongora amakerere. Hari inzu yabyo muzehe. Ariko ntabwo yadusubiza. Ariko nakubaza, hari inzu y'amabidora ko tubwo tugiye kuvoma? Ntabwo yadusubije ibibazo. Reka mbasubize ubundi kuvoma navugaga. Ubundi icyo gifata nkanjye. Urubyiruko rwo mu iyi minsi. Nayifate neza. Yifate neza. Ni iyawe se? Yigorore, yigorore. Ntabwo ari iyawe. Dore ibyo nababwiraga. Uretse manzi tumaze tukubaze muzehe, ibi ntabwo byari byakemuka ahangaha. Manzi tubaze twebwe, hari ibintu turimo turakubaza bikadutangaza. Twebwe kuki umanje gukomoza ku nshinga yo kuvoma ubundi? Ako kantu uvuze ni nane natekereje. Amazi. Kuvoma amazi. Kuvoma amazi. Kuvoma amazi. Mwavomeye ababyeyi banyu. Ubu ngubu wasanga ababyeyi banyu barakituma inkwi bituma umuriro. Ababyeyi bacu amazi. Urabizi ko tubagira se? Urabizi ko tubagira? Bituma inkwi n'umuriro. Muri aho. Atabara umubyeyi wanjye. Atabara umubyeyi wanjye. Ariko uyu musaza asazanye amahane. Oya. Kw'Imana. Umusaza akazana ikintu bita agasuzuguro. Ibyo navugaga. Ariko ibyo ntabwo bari. Umusaza ari kudusuzugura. Ibyo navugaga ni Urumva atari ukumenyera abantu. kujya kwivomera cyangwa kujya kwitura. Iwanyu mwituma amazi. Usanze dufite geto. Eh? Usanze dufite geto. Tutituma. Mwaba muri birungo. Ntabwo twituma amazi. Ntabwo twituma amazi. Turi ibishyimbo. Ntabwo iwacu Twese turya imyungu, twe turya imyungu ku buryo twituma Uyu amazi. musaza yituma amazi nabibonye. Ashobora kuba yituma nawe ntabwo. Agenda arabyaye, ntabwo nakwituma amazi. Nimba Yarabyaye cyangwa arabyawe. Uzabaze. Ahubwo se w'abana bawe baba bakuvomeye amazi yo kwitabaza nk'uko wabivuze? Ahubwo we nakubonye usigaye wituma n'imiriro. Oya. Imiriro ushatse kuvuga ni za jini, United jini, akaba ari imiriro, ibintu by'ibyuma, urumva ko n'ibipanga binyara n'ibintu by'ibigwi na za ji banywa murazituma se. Ji banywa. None se ubundi ibintu by'ibigwi. Ibyo uri kuvuga urabizi. Mbese kare wari kuvuga kwituma iwacu byo turabizi, ariko ntabwo twituma, ntabwo kwituma turabizi. Rero reka ni ijambo rusange, ariko ngo kwituma amazi. Dore ntabwo ari cyo navuga. Buretse sorry, reka manze mubwire. Buretse nanjye manze mbabaze. Njye mfite ikibazo kigiye gikomeye. Uri kumva? Njyewe reka manze nkubaze. Wavuze ngo tujye kuvoma ngo ibintu by'ababyeyi bacu ngo babone ngo yo kwituma, ngo nibarangiza babone yo kwitabaza. Amazi nayo kwitabarisha gusa cyangwa amazi baranayakoropesha, barayatekesha. We cyo wagiye ukomozaho ako kantu cyane. Baranayanywa amazi. Ariko ngo kwituma. Kuki amazi wagiye ukayahereza ku kazi kandi? Ubwo wowe bivuze kutarya, uri kumva, ahubwo wowe akazi ukora hari kakandi kwitaba. Reka twemere ko witabarisha umureba, sibyo? Dore icyo navugaga, bayita imigezi. Dore icyo navugaga, urugero, dore urugero, dore urugero, yarasutamye none arahagaze, dore urugero, dore urugero, urugero. Mbese ko wicaye umubyeyi wanyu agomba gutambuka akagera kuri robine, akavoma amazi, akikorera akazana mu rugo, wowe uri aho ngaho. Ntabwo wayahambira amazi. Umva nkubwire, manze nkubwire muze, umutwe ntabwo ari uwo kwikorera, umutwe ni uwo gutekereza. Amaboko yacu amaze iki? Mu magambo make ushatse kutubwira ngo turi ibitambo. Nta maboko tugira, ku mutwe ni amaboko, byose ni wowe wikoreza, niyo mpamvu wayazana kose akibaha umubyeyi wawe. Ubwo muri make umutwe ni ukuwushyiraho ishoka ukasa, ubwo nta maboko. Ahubwo njye namuvumbuye muzehe, umutwe wacu ni neza arawikoreza, ntabwo awutekerereza. Bikamanza guhita bihuriza se yuko muzehe nta musatsi afite. Ase mwana ubundi urasa arawufitira muzehe nta musatsi afite. Abantu bagira nabibonye mani. Ibintu bya muzehe ibi bintu by'imisatsi. Uyu mwana reka manze mabwire, reka manze mabwire, reka manze mabwire, reka manze mabwire, reka manze mabwire. Murabibona muzehe aratubwiye ngo muzehe aratubwiye ngo muzehe aratubwiye muzehe icyo kintu wambaye ni iki? Muzehe aratubwiye ngo uri kumva, reka mwabike nta kibazo, aka ngaka kamfasha kumva umuziki. Hari niyo yaba ari igisasu kwa ko tutabimenyereye ibintu by'ibisasu ugasanga kiraduturikira. Ndetse tukuvumbura rwose. Reka mbabwire, reka mbabwire, reka mbabwire, imbeba ako kantu, ako kantu rwose. Ariko n'umugabo ko ariwe muntu wabonye wambaye ingofero, ibyo birakureba, tukareba icyo yahishe inyuma y'ingofero. Inyuma y'ingofero iki ni igiki yahishe? Ashaka kuba afite uruhara, ashaka kuba afite uruhara uyu musaza. Umutwe wawe urakunaniye. Uyu musaza ashobora kuba afite uruhara rwose. Kuramo icyo kintu turebe inyuma y'iyo ngofero. None se ni ingofero cyangwa ni direde yambaye? Direde zivaho, ariko direde zivaho. Ahisha ibiki muri iriya ngofero? Wapi, ingofero bayita sufehedi. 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 Ubwo ingofero mu cyongereza bakayita ngo iki? Ariko buriya mujye mubabara mu nyuma y'igihugu cy'u Rwanda cy'injiji. Ubwo ngubwo ingofero mu cyongereza bakayita ngo icyo mujene niwe ndi kubwira uyu ukurikiye. Bayita kati. Ipusi. Twakwikomereza nta kibazo. Wowe kuki wambaye iyo ngofero? Kuki wambaye kati nta soni? Wambaye kati. Wowe uragendana ipusi ku mutwe. We ituma nyine umwana ashobora kuba mu mutwe w'imbeba yaramuriyemo, akaba ariyo mpamvu yahishe ibiri mu mutwe. Ego. Ego. Ntabwo kiba cyavuze. Niyo mpamvu cyahishe ibintu bizabura. Ngandebe. Ariko avuye kwa Kabuga. Avuye kwa Kabuga. Mbabara ndebe. Kabuga ntabwo yogosha, nizo zogosha. Ariko niko ko ndi kubona. Ariko Mumbaye mundebere wakabuga. Mushiki wawe Mushiki wawe ni bande? mwaramubonye. Ni Mushiki wawe. Mushiki we ni Wawe, mushiki wawe, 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 Mushiki wawe, reka manze mbabwire, mushiki uriya muhungu wawe, wawe, waramubonye mushiki wawe? Eh? Mushiki muvukana wawe, wawe, Iwawe. Wawe, wakabuka, wakabuka, Mushiki wa Kabuga. Wawe, wamubonye kwa Kabuga, mushiki wawe? Uriya avuyeyo, hari ukuntu wamubaza amakuru. Amakuru wamubaza uriya, ariko mushiki wawe. Ariko umusaza Mushiki wanjye yayoboye kwa Kabuga. Ndetse muzehe yakunze Reka buriya. tubifate mu rugero kuko ayoboye kwa Kabuga. Amakuru yo urayaheruka? Kwa Kabuga. Amakuru ya mushiki wawe. Mushiki wawe kubera kwanga kuvoma yasuzuguye ababyeyi. Ariko Bamujyana kwa Kabuga. Kuvoma. Kwa Kabuga. Muzehe yagarutse kuvoma. Kwa Kabuga. Inde? Kubera kuvoma. Muzehe yagarutse kuvoma. Mujye mwubaha ababyeyi banyu. Wa muzehe yagarutse kuvoma. Nahoze mbabwira kuva kare, uri kumva muzehe ibintu byo kuvoma, nimba muzehe yarigeze kuba umumanaja wo ku iriba. Ese muzehe, ikintu bita kuri pompe urakizi? Kuri popo. Azi ku isoko. Popo. Pompe ni ahantu abantu bahuriraga bakarwana, ku buryo umuntu yavomaga nyine byamanje kugorana. Bakoze intuzi igipfunsi. Amwe Ushoboye abandi. Ya ndirimbo njya numva ngo Wapi ngo kuri mwabyishe? popo se. Pompo nyine bya ni pompo. Kuri pompe, kuri pompe. Kuri pompe ni ahantu habaga hari iriba rimeze nk'isoko, ni amazi y'ubuntu. Bakina ku Abantu mupira. benshi bajyaga kuyavoma. N'iki kinyejana kano kanya turimo turavugana, n'iki kinyejana kano kanya turi kuvugana, abo bantu bose aka kanya turimo turavugana bose bavomye kuri pompe n'aka kanya nta musatsi bagira. Hari impamvu mbikubajije, kuko nawe mbonye nta musatsi ugira. Rero hari ikibazo ngenda ndimo ndakomeza kwibazaho: nawe wigeze kuvoma kuri pompe? Duketse ko ari intambara ishobora kuba yarabereye kuri pompe, wenda bakagukubita ibido mu mutwe, uri kumva? Nyuma kugukubita ibido mu mutwe, ushobora kuba wari ufite umusatsi mwinshi, umusatsi ugahungabana. Wapi, ubwo kuvoma byasigaye mu mutwe we. Kuvoma byasigaye mu mutwe we. Kugira ngo umusatsi ugende byagenze bite? Ese byagenze gute? Umusatsi rero, umusatsi ndawufite, ahubwo nuko naje nawogoshesheje, ariko mbasobanure kuri pompe. Oya. Pompe narayibonye. Umusatsi, oya, umuntu ufite umusatsi uramubona ukamwibwira, ndetse ukabona n'ubwoya bwatangiye gushibuka, uriya kugira ngo ushibuke bujya hejuru, Reka urabona ibishubutse hasi. Mbasobanurire icya pompe rero. Iyo pompe Oya, ariko ufite ikibazo. Reka nyibasobanurire. Wari uyizeho watibaraguzaga. Reka nyibasobanurire. Pompe yari iriho tutaragira iterambere. Pompe yo kwa muganga. Kuyiza wari uri kutubaza iki? Tutaragira iterambere, ariko ubu ngubu Ubu twagize iterambere. Iterambere, ubu ngubu imisozi yacu yose We u nande? Rwanda rwuzuye amazi meza. Wowe nande? We nande mwagize iterambere? We nande? Ino TV. Likinga, kora subscribe gutya.